Nigeze kubona umuhungu umwe naha hanze, tuvuge ngo ame, mbona aramukije umukobwa, noneho ndikanga, mare kwikanga ndibaza ngo: ese nta bwenge buhari bwa différence y'umukobwa n'umuhungu? Ubu nyine ngo ni ukugwanamo, banza uhaguruka wowe. Ngo ni kumugwa muri resitora, kumugwa muri resitora. Ndakuba umukobwa waguye muri resitora n'ikindi kiba gisigaye, asigaye gukubitaho n'akandi kantu. Ni ukwerekwa muri koma. Wari wagiye. Ndavuga ngo ndawumva uyu ni umuyumbe kasisi kasi mu rwego kasisi kimbwira ngo haleluya. Uzarebe abakobwa b'Abanyamurenge bashatse gushira isoni, ahita avuga Ikinyarwanda ngo njyewe mvuga ngo jewe, numara ufite kango ugende uvuga ngo yewe we, cyangwa bitaba gutyo akavuga Igiswahili. Igiswahili nacyo twaba tucita icy'abandi. Mubwire ngo amen. Yavuga sipendi biti ya kule kule ibanyaruguru, Nyaruguru we. Tuvuge ngo amen. Ivyo tuvuge ngo amen. Mwatwise abasabuzi, abasabuzi bari kuvuga ngo nabo muri sud. Ese mwebwe muri abanofu, muri abo muri nord, muri abi? Twebwe turi abo muri south, mwebwe muri aba semene. Amen. Turi abo muri haut plateau. Uwo mu ngoma, wewe uwo muri nord. Mwebwe ubwo tuzahindura na tuzatubita abanyabwisha bo muri nord. Dusome mu izina rya Yesu, ni igitabo cy'Abefeso, turasoma ibice 4, duhere ku murongo waho 27. Ibice bingahe? N'umurongo wa 27 aravuga ngo: kandi ntimubererekere. Umutima warambwiye ngo ucishe abakristo mwese icyabishe ni uko iteka dukora ikintu tutazi originalité yacu. Mbega tuvuga ngo: ese le fondateur ni iki yashakaga? Ese uyu mukobwa wa mbere wasonesheje asigaye hagati y'amabere araheka, quelle motivation? Yashakaga iki? Ico tuvuge ngo amen. Ese uyu mukobwa washuriwe kwambara mini? Jewe ndetse umutima warambwiye ngo uretse n'abariya bakobwa babyambara babishuriwe, ahubwo umutima urambwira ngo tuzoza dushaka ngo n'aba fondateurs bakoza akenda kagufi karesha gutya, ariko ngo kangana gutya ngani murebe, kuko ibijipo miniga uzorwa rungana gutya, uzibona ibikorwa bingana kuko kikambara kwa mini kagera. None urya warabikoze ninde? Muvuge ngo eliminate. Umutima warambwiye ngo hari ibintu bimwe byazanywe muri fondateur, muri originalité yabyo, iriya byakorewe, ngo byakozwe bigamije kugusha isi, ngo isi irabyakira, ngo kubera ko abakristu babuze ubwenge, ngo babyakirana ngo ibyishimo, ngo batazi icyo Satani abize mu isi. Aba kabiri ni fashion. Umutima urambwira ngo ziriya fashion abantu ngo bazakira batazi originalité yabo, ngo ariko uwayikoze afite ira. Noneho rero umutima urambaza ngo: yego, abagore bakenyera kuriya bakerekana, bakaza berekana ikibero, naho kera bagurishije bari ku isoko, kuvuga ngo bari mu gatare, muguu wa bei, natazama muguu wa bei gusa, niko nta biciro bazabahandika. Nimubwire ngo amen. Umutima warambwiye ngo muguu wa bei niko byitwa. Yoba mwese mwari muzi iryo zina, ndabona mugeze igihe cyo gushaka muzakora amakwe gusa, nimunabomboka nabwo muzokenyera. Tuvuge ngo amen. Ntimukagire muguu wa nini. Nimubwire ngo amen. Uno munsi twahuye n'umukongomani we yari yagize miguu ya bei, kuvuga ngo miguu ya bei. Uwo yantangaje, ako nakabonye none, ni nawo munsi wa mbere nabonye kabisa iwe yagacembera akageza aha agapanda, arangiza akagira congo uko bamwe murabizi. Tuvuge ngo amen. None ikintu cyantangaje, ko murakibuka nawe kananiye gusa ukuntu twari gaconze, ariko umutima wambwiye ngo kwa dayimoni ufite ubwenge. Noneho akagira congo kagasiga kakamanuka gutya, kakaza kakamanuka gutya, kagasaga kakamanuka gutya, noneho yagira gutya uku kukaboneka. Yagira gutya uku nako ukaboneka. Umutima urambwira ngo noneho iwe si mguu wa bei, ni miguu ya bei. Ni ngombwa ndatangaza ngo miguu ya bei iko hapa, miguu ya bei. Ni kugira ngo miguu ya bei ntimukagira amaguru y'ibeyi. Nkunda sara sari yahabwiriza nze namanisha mu mwuka. Tuvuge ngo amen. Yaravuze ngo ibikobwa kobwa, ngo iyo ngo abakobwa ntabwo, ngo iyo bavuga ngo umukobwa, ngo biba bisobanuye ko azogira gute? Ko azokobwa. Ngo ariko ngo ni ibikobwa kobwa, ngo iyo bavuga ibikobwa kobwa, ngo aza kobwa burusheti, ngo agakobwa agapatara, agakobwa amavuta, agakobwa. Vuga ngo ni igikobwa kobwa kiza gikobwa ejo ugakobwa none. Vuga ngo yarakowe. Yego, semena amen. Amen. Ese igihumbi cyo twacyita gute? Bibiliya yacitse mu itera ibibazo ngo igihugu kitagira umutima. Mubwire ngo haleluya, mubwire ngo ni kifamutima. Abanyarwanda bavuga ngo ni kifamutima, ni kifamutima wesitani we. Tuvuge ngo amen. Imana idufashe, Imana itugaze, Imana iduhe kugira isoni mu buzima. Twirinde gushira isoni, twirinde gukora ibiteye isoni, twirinde kuvuga ibiteye isoni. Irya nyuma nababwiye ni ukureba ibiteye isoni. Isu nyine yaremeye iravuga ngo reka ngo abantu bose ngo ibiteye isoni. Ni ukuri, za pornographie ku isi ntabwo zaje zifite gahunda yindi, zaje zifite gahunda yo koreka isi. Umutima warambwiye ngo umuntu wasambanye, ngo n'umuntu warebye ubusambanyi, yego, ngo warebye ubusambanyi, ngo niwe usigarana irari rikomeye. Yego, bombi ngo babinjije ngo mu cobo c'irari, ngo ariko ngo ukomeye ngo ni uwakoresheje amaso, ngo kuko gihora ari icyifuzo kiri ku mutima we, ngo kubera ko yakoresheje amaso abireba. Muvuge ngo amen. Bibiliya ivuga ngo kebura amaso yanjye atagira gute? Atareba ikintu kibi. Kubera ko abakristo nigeze kumva aba natekereje ko uzabyigisha ngeze i Kampala, ariko shike ndabyibagirwa ko mba narabimenaguye. Tuvuge ngo amen. Kubera ko ugomba kuzurasa ku ngeso uyivuze mu izina. Hari ikintu bambwiye ngo ni ikimasoro, nimba ari ikimasoro, nimba ari ikimasore, sinokimenya nabi. Ngo ni ahantu abakobwa baba bari bambaye ubusa. Uriha 5000 ukagenda ukaja kureba. Ni ukuvuga ngo ureba uko ushaka, apana kwambara ubusa. Icyo bazavuga ngo kwambara, nta gusigarana ka sous-vêtement. Tuni bamara bagakora ama gestes yose. Abayumbe ni umuyumbe bari kumbwira ngo yari yagiye sha gute? Ujayo gute? Nufumu yari kwambwira ujayo gute kawe? Ngo ya ngo wese mahoro, ngo sinzi ibyo ubamo, ngo reka ngo tugomba kumenya aho isi igeze. Toka mushefu. Semeni haleluya. Ndababwiye ni ukuri, iriya ni Satani. Ngiye kubabwira ikintu cyambwiye gikurikira. Ndabibabwira ngo umunani abantu bakora ibiteye isoni, bakareba ibiteye isoni. Yarambwiye ati umvane, ati twaratashe. Nimba yarambwiye ngo niwe, nimba yarambwiye ngo ni mugenzi we, ati naraye nirotera gusa. Tuvuga ngo abadayimoni ko muravuga ni umuntu w'umuyumbe, ngo twebwe abayumbe ku Kampala ngo turatujayo, ngo kuko ngo nuko ngo ese mahoro, ngo nuko no nimba ugira ihame ryo kutazahanguka, nimba ugira ihame, hari ibintu ntegereje kuzamenagura byinshi isi, byinshi itorero baremeye ngo ni ku isi, ngo ni ku isi. Turabisi naho twebwe iwacu ni hehe? Ni mu ijuru. Turi mu isi ariko ntiturabizi, ntitwonagendera ku isi, ntituzagira n'ishusho y'isi, ntituzanasa n'isi. Tiba bagiye no gufata amasomo yo.